Igitabo Intambara Ikomeye, igice cya 35. Imico n'imigambi y'ubupapa. Muri iki gihe, ubupapa bw'i Roma bwuzuye n'ubuprotestanti kuruta mu myaka ya kera. Mu bihugu bimwe aho Gatolika ifite abizera bake, aho ubupapa bugerageza kwiyunga kugira ngo bugarurirwe icyizere, hakomeje kuba itandukaniro rinini ku birebana n'inyigisho zatumye amatorero atandukana n'ubutegetsi bw'ubupapa, hanyuma baje kwisubiraho bati: "Ubu ntitugitandukaniye ku ngingo zikomeye nk'uko byari bimeze mbere, kandi imitungo imwe y'itorero ry'abaprotestanti izatuma twumvikana na Roma." Ibyo ni igihe abaprotestanti bashyiraga agaciro gakomeye ku mudendezo w'umutimanama w'umuntu wari waramaze kugurwa. Bigisha abana babo ko bakwiriye kujya bagendera ku rubupapa kandi ko gushaka kugirana ubumwe na Roma ari uguhemukira Imana. Mbega uko muri iki gihe ibyo byahindutse cyane. Abavugizi b'ubupapa bavuze yuko itorero ryabishwe maze abaprotestanti bicisha bugufi bemera iyo mvugo. Abantu benshi bavuga ko badakwiriye guhora itorero rya none ibizira n'ibidatunganye byakozwe mu gihe cy'imyaka y'ubujiji n'umwijima bikanduza ubutegetsi bwaryo. Ubugome bwakozwe n'itorero gatulika babugereka kuri icyo gihe cy'ubunyamaswa bwa gipagani kandi bakemeza ko amajyambere yo muri iki gihe yahinduye ibitekerezo by'itorero. Aba bantu bibagiwe ingingo ikomeye yakoreshejwe mu gihe cy'imyaka 800 ko badashobora kugwa mu cyaha cyangwa gufudika. Nuko nyuma y'igihe kirekire guhera igihe byatangarijwe, ayo magambo yongeye kwemezwa mu kinyejana cya 19 ashyirwamo umurego ukomeye kuruta mbere. None se Roma yemeza ko itorero ritayobye kandi ko ridashobora kuyoba, ni buryo ki ryakwigarika amahame yaryo yariyoboye imyaka myinshi? Itorero ry'ubupapa ntirizigera ricogora kuvuga ritayoba. Ibyo ryakoze byose rirenganya bahakanye inyigisho zaryo, riracyahamya ko byari mu kuri. Ariko ko ritazongera gukora nk'ibyo ryakoze, uwo mwanya wakongera kuboneka. Icyo gihe kibaye kigarutse, ubutegetsi bw'igihugu bugaharoma imbaraga zabwo za kera, ntiyatinda kongera kubyutsa ubugome n'akarengane. Umwanditsi w'ikirangirire yavuze ko ubutegetsi bw'ubupapa buhanganye n'umudendezo w'umutimanama hamwe n'akaga gateye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwoba bwo gusohoza ubuyobozi bwazo. Hariho abantu benshi babona ko kubaha ubutegetsi gatolika y'i Roma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari ugukabya cyangwa gukora iby'abana. Bene abo bantu ntacyo babona mu mico no mu myitwarire y'ubupapa kibangamiye uburenganzira bw'ibigo byacu cyangwa ntacyo babona kibi mu majyambere yabwo. None rero tubanze tugereranya amwe mu mategeko shingiro ya Leta yacu n'amategeko y'itorero gatulika. Itegeko nshinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ritanga umudendezo w'umutimanama ku muntu wese, nta kindi kirenzaho. Papa Pius IX mu rwandiko rwe yandikiye abantu bose ku itariki ya 15 Kanama mu 1854 yaravuze ati: "Inyigisho zifutamye z'ibinyoma cyangwa zirwanya umudendezo w'umutimanama ziyobya abantu cyane, ni kirimbuzi iteye ubwoba igirira n'aba abandi bantu bose mu butegetsi bw'igihugu." Nanone uwo mupapa nyine yongeye kwandika urundi rwandiko ku itariki ya 8 Ukuboza mu 1864 avuma abarwanira umudendezo w'umutimanama bakoresha amasengesho hamwe n'abahakana ko itorero ridakwiriye gukoresha imbaraga ari cyaha bene abo bantu. Ijwi ry'ubugwaneza rya Roma muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntiryakoreshejwe guhindura ukwemera k'umuntu, ryemerwaho ridakoresha imbaraga. Bishop O'Connor yaravuze ati: "Umudendezo w'idini ntushirwa amakenga kugeza igihe hazakorwa ikinyuranyije n'itegeko ryawutanze, ntibigire icyo bitwara ibihugu gatulika." Ariko Bishop wa Rudoviko Wera nawe yaravuze ati: "Ubuhakanyi no kutizera ni ubugome, kandi mu bihugu bya gikristu nko mu Butaliyani no muri Hispania, aho abaturage hafi ya bose ari abagatulika, aho idini gatulika ari ishyiraho umugabane munini w'amategeko y'igihugu, buhanirwa nk'ubundi bugome." Umukaridinari wese, Archbishop na Bishop b'itorero gatulika barahirira imbere ya Papa indahiro y'ubuyoboke irimo aya magambo akurikira: "Abahakanyi, abitandukanya n'abagomera ibyo nyakubahwa Wera yavuze bose, Papa, cyangwa ibizavugwa n'abazamusimbura, nzakora uko nshobora kose mbatoteze kandi mbarwanye n'abagirire nabi." Ni koko, mu itorero gatulika harimo abakristo b'ukuri. Abantu batagira ingano bo muri iryo torero bakorera Imana bakurikije umucyo w'abarasiye, kandi kuko batahawe uburenganzira bwo kwigenzurira ijambo ryayo, nicyo gituma batamenya ukuri uko ariko. Ntabwo bigeze na rimwe bamenya itandukaniro hagati yo gusenga k'umutima wiyeguriye Imana n'uburyo bwinshi bwo gusengera mu migenzo itandukanye. Imana irebana imbabazi n'impuhwe nyinshi bene abo bantu bigishijwe kwizera gufuditse kandi kw'ibinyoma. Izohereza imirasire y'umucyo irasire mu mwijima w'icuraburindi batwikiriye. Izabahishurira ukuri nk'uko kuri muri Yesu, kandi benshi bazafata icyemezo giheruka cyo gufatanya n'abantu b'Imana. Ariko ubugatulika bw'i Roma bukurikije amategeko yabwo bwite muri iki gihe ntibukigirana isano n'ubutumwa bwa Kristo kurusha mu bihe bya kera. Amatorero y'abaprotestanti ari mu mwijima ukomeye, kandi bari bakwiriye kumenya neza ibimenyetso by'ibihe.
itorero gatolika ry'i Roma ntiriragera ku mugambi wo gusohoza inama zaryo. Ridakoresha ubuhendanyi bw'uburyo bwose kugira ngo rimenyekane hose rigwize imbaraga zaryo mu gihe ryitegura intambara ikomeye yo kongera gutegeka isi yose kugira ngo ribone uko ritangiza kandi karengane no kubuzanya iby'ubuprotestanti bwigisha. Itorero gatolika rirakomeza kubona imyanya ikomeye impande zose. Imibare y'amatorero na za kiliziya birarushaho kwiyongera cyane mu bihugu bya giprotestanti kandi mu mashuri yabo abigishwa bararushaho kugwira. Bafite koleji na seminari nyinshi muri Amerika ziganjemo abaprotestanti. Reba amajyambere y'imihango y'idini yabo mu Bwongereza n'amashami y'amashyirahamwe ataramwe y'abagatolika. Ibi byose bikwiriye guhwitura abakurikiza amabwiriza nyakuri y'ubutumwa bwiza. Abaprotestanti bifatanije n'ubupapa bagirana isezerano bahantu bubasha, abagatolika nabo ubwabo ntibyabasobanukira birabatangaza. Benshi banga kureba imico n'imyifatire y'Uburoma n'akaga kagiye guterwa n'iryo sumbwe rihabwa itorero gatolika. Abantu bakwiriye gukangurwa kugira ngo bakome mu nkokora w'umwanzi uteye ubwoba w'umudendezo w'abizera Imana n'abatayizera. Abaprotestanti benshi babona ko idini gatolika atari ryiza kandi ko gusenga kwabo kugizwe n'imigenzo gusa nta busobanuro gufite. Nubwo inyigisho z'i Roma zishingiye ku binyoma ntabwo ari inkingi zidashobora kurandurwa. Gahunda yo gusenga mu itorero gatolika ry'i Roma yakomeje kugibera benshi urujijo. Ukwihuta n'imigenzo yaryo byayobeje intekerezo za benshi kandi bicecekesha ijwi ry'umutimanama wabo, ariko rinezeza amaso. Insengero z'agahozo, abantu batagira ingano, impimbi z'izahabu muri za kiliziya nyinshi, amabuye y'igiciro cyinshi, byose bikurura amaso n'ibitekerezo by'abakunzi b'ibigezweho. Amatwi ahugira kumva inanga nziza z'abakomeye zitanga amajwi menshi cyane, amajwi ahuje y'inanga z'amoko menshi aherekejwe n'amajwi y'abagabo arangirira mu minara ya za katedrali nini cyane, ibyo byose bigatera imitima y'abantu benshi gutangara n'ituze rikomeye. Ariko uko kurabagirana kw'inyuma n'imigenzo bishuka intekerezo z'abantu bishwe n'ibyaha byerekana ububore bw'imbere mu mitima. Idini rya Kristo ntirikeneye bene ibyo birangaza abantu ngo bakunde baryemere. Mu mucyo ku musaraba gusa niho ubukristo nyakuri bugaragarira ko buboneye kandi bunejeje abantu bose. Ntibukeneye imirimbo y'inyuma no kwigaragaza ngo bukunde bwerekana agaciro kabwo. Kwera, kwicisha bugufi n'ubugwaneza nibyo bifite agaciro imbere y'Imana. Gushashagira siko kimenyetso cy'ibitekerezo biboneye kandi birimo ubupfura. Ibitekerezo bihanitse by'ubugenge, kuvuga amagambo meza, ibyo biba mu by'abantu b'isi bahora batekereza. Kenshi ibyo byose byakoreshejwe na Satani kwibagiza abantu bikwiranye no kurinda imitima yabo, bikabahuma ntibabone ubwiza bw'ahazaza, bikabemeza ko ubugingo budapfa, bagatera umugongo umufasha wabo uhebuje byose, ibyiringiro byabo bikagarukira kuri iyi si honyine. Idini ry'inyuma rinezeza gusa imitima itarabyarwa ubwa kabiri ikiri ya kamere. Gahunda n'imigenzo yo gusenga by'itorero gatolika bifite imbaraga ziyobya abantu benshi kugeza n'aho bemera ko iryo torero ry'i Roma ari irembo ry'ijuru. Abahagaze bashikamye ku rufatiro rw'ukuri, imitima yabo ikemera kuvugururwa n'umwuka wera, nibo gusa batazemera gukururwa n'ibikorwa byaryo. Ibihumbi byinshi by'abantu batimenyereje kubana na Kristo bazerekezwa ku kwizera amashusho yo kubaha Imana, nyamara n'intambaraga afite. Bene iyo dini niyo rubanda nyamwinshi bifuza. Itorero ryigisha ko rifite uburenganzira bwo kubabarira abantu ibyaha riba ritumye abizera baryo biyumvamo umudendezo wo kubikora, kandi itegeko ryo kwicuza ibyaha rigendana no kubabarirwa naryo risa n'irimara abakristo impungenge zo gukora ibibi. Uwicishiriza bugufi gupfukamira umuntu wavukiye mu cyaha akemera kwicuza ibyaha mumenera amabanga ye n'ibyo atekereza mu mutima we, aba yiyononnye kandi atesheje agaciro ibyo atekereza mu mutima we byose. Kumenera padiri ibanga ry'ibyaha wakoze ni ukuvuga kumenera umunyabyaha ibanga ry'ibyaha, umunyabyaha ufite kamere ipfa, ahari uwo mwanya batasinze da, umuntu utirinda akaba afite imico yo mu rwego rugayitse uhora agerwaho n'ingaruka z'ibikorwa bibi n'ubuyobe bukomeye. Uko atekereza Imana bigaragaza ko ari umuntu waguye mu cyaha, ariko ngo padiri abahagaze mu cyimbo cy'Imana. Uko kwihana ibyaha umuntu yihana ku wundi muntu gutesha agaciro urupfu rwa Kristo niko soko y'ibibi bihishwe byadutse ku isi igeze mu gihe cyo kurimbuka. Nyamara abakigundiriye imico yabo mibi banezezwa no kwatura ibyaha byabo imbere ya mugenzi wabo ufite kamere ipfa kuruta gukingurira Imana imitima yabo. Birushaho kunezeza kamere muntu kwicuza ibyaha kuruta kubyihana no kubireka. Biroroshye kubabarisha umubiri bigunira no kwisiga ivu kuruta kubamba kamere ya kera. Umutima wa kamere wifuza kuyikoreza imitwaro ivusha amaraso kuruta kwicishiriza bugufi uwo Yesu yikoreye. Hari isano ikomeye hagati y'itorero ry'i Roma n'itorero ry'Abayuda ryo mu gihe Yesu yazaga bwa mbere. Nubwo Abayuda bakandagiraga amategeko y'Imana mu ibanga, ku mugaragaro berekanaga ko bayakomeza cyane ndetse ku giti cyabo bakongeraho n'undi mugereka w'umwihariko bayaremeresha kuyakabiriza n'imigenzo yabo.
byatumye kuyakomeza bihinduka umutwaro uremereye. Nk'uko Abayuda biyitaga ko bakomeza amategeko y'Imana, niko n'Abaroma biyitaga ko bubaha umusaraba. Bubahaga ikimenyetso cy'umubabaro wa Kristo, ariko mu bugingo bwabo bagahakana uwo kimenyekanisha. Kiliziya Gatulika ihunduza kiliziya zayo imisaraba ku ruhimbi no ku myambaro bambara. Ahantu hose bahubahirisha kuhashyira umusaraba. Ariko inyigisho za Kristo zo zaracukuriwe zihambwa zibona munsi y'imigenzo itagira icyo isobanuye, ubusobanuro bw'ibinyoma n'imigenzo itagira agaciro bihabwa intebe. Amagambo y'Umukiza yerekeye Abayuda babemezi cyane akoreshwa ku bayobozi b'itorero Gatulika b'i Roma. Bahambirira abantu imitwaro iremereye bakayibashyira ku rutugu, nyamara bo bakaba batakwemera kuyikozaho n'urutoki. Matayo igice cya 23 umurongo wa 4. Abantu bafite ibitekerezo bitunganye bahinda umushyitsi iyo batekereje ibyo gucumura ku Mana, igihe benshi mu banyacyubahiro mu itorero bidamarariye mu munezero w'ibyaha. Gusenga ibishushanyo no kwiyambaza abakristo beza bapfuye, abatagatifu, kunamira papa, ibyo byose ni ubuhendanyi bwa Satani bwo kuvana ibitekerezo by'abantu ku Mana no ku mwana wayo abategurira kurimbuka. Umwanzi wabo akura ibitekerezo byabo kubonerwamo agakiza akaberekeza ku kintu cyose cyashobora gusimbura uwavuze ati: mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange mbaruhure kandi nzabaha naho muruhukira. Satani akorana umwete mwinshi yerekana imico y'Imana uko itari, ahindura kamere y'icyaha n'inkomoko nyakuri y'intambara ikomeye. Mu buhanga bwe acubye umurego wagombaga gukoreshwa mu gukomeza amategeko y'Imana, ahubwo akoshya abantu ko habonetse uburenganzira bwo gukora icyaha. Muri icyo gihe kandi abemeza kwizera ibinyoma bakabona ko Imana iteye ubwoba, bakumva bayanze aho kuyikunda. Ubugizi bwa nabi Satani yahoranye mu mico ye kuva kera akabwikuraho maze akabugereka ku muremyi. Abihindura atyo afashijwe n'abitwa ko ari abantu b'Imana maze bakabisohoza mu gihe cyo kuramya. Nuko ubwenge bw'abantu bukarindagira, akaba arababonye akabinjiza mu ngabo ze mu ntambara yo kurwanya Imana. Kubwo kugoreka imico y'Imana, amahanga ya gipagani aboneraho kuza gutamba ibitambo by'abantu n'ibindi bikorwa biteye ubwoba. Itorero Gatulika ry'i Roma ryahuje imigenzo ya gipagani n'iya Gikristo, itorero rihera ubwo ryerekana imico y'Imana uko itari. Ingaruka zo kuvanga imigenzo ya gipagani n'iya Gikristo zabaye ubugome n'ubugizi bwa nabi. Igihe Roma yambikwaga ikuzo rikomeye, Roma yacurishije intwaro zo kuzica urubozo abatemera amahame y'inyigisho Gatulika. Hari harateguwe igiti cyo gutwikiraho abatemera amahame yabo. Bategura ubwicanyi bwo mu rwego ruhanitse budashobora gusobanukira ubwenge bw'abantu kugeza ubwo buzerekanwa ku munsi w'urubanza. Abanyacyubahiro bo mu itorero bayobowe na shebuja Satani bigishijwe ubugome bw'uburyo bwose bwo kwica urubozo badahorahoje abatemera inyigisho zabo kugira ngo nibishoboka babakure ku cyejo. Abenshi baba babarishaga gukomeza kubavuma kugeza ubwo babageza ku buribwe buheruka bwo kubabaza kamere muntu, kugeza n'igihe wababazwaga abona ko gupfa ari byo byiza. Uko ni kuwahakanaga inyigisho za Roma yagenzwaga, naho abizera b'i Roma bo bahanishwaga igihano cyo gukubitwa imikoba, ubundi bakabicisha inzara, bagahanishwa kubabaza imibiri yabo uburyo bwose babona ko bwababaza umutima. Kugira ngo bahamye neza ko ijuru ribemeye, abicuzaga ibyaha byo kwica amategeko y'Imana bagombaga kwica amategeko y'ibyaremwe. Babwirwaga guca imirunga yashyizweho n'Imana guhesha imigisha no kunezeza abantu igihe bakiri ku isi. Amarimbi yuzuragamo miliyoni nyinshi z'abantu baziza karengane, bamaze igihe ku isi bagerageza gusimbuza kamere y'icyaha mu bugingo bwabo intekerezo nshya zo gukunda bagenzi babo. Niba dushaka kumenya neza ubugizi bwa nabi bwa Satani bwo mu gihe cy'imyaka magana menshi butakozwe n'abatazi ijambo ry'Imana, ahubwo bukaba bwarakozwe mu bihugu by'ubukristo, dukwiriye gusoma ibitekerezo byo mu gihe cy'Abaroma. Muri ubwo buhendanyi niho umutware w'ibi byose agera ku mugambi wo kubuza abantu kubaha Imana akabaheza mu butindi. Iyo tubonye uko Satani yashoboye kwihindura akagera ku mugambi we afashijwe n'abayobozi b'itorero, ubwo duhera ko tumenye ikimutera kurwanya ibyanditswe byera. Abantu bagiye basoma Bibiliya yabereka urukundo rw'Imana n'imbabazi zayo. Bibiliya yabasobanurira ko Data wo mu ijuru atagira uwo yikoreza umutwaro uremereye, ahubwo atubwira kugira umutima umenetse, wicisha bugufi kandi wumvira umwuka w'Imana. Nta cyitegererezo Yesu yadusigiye mu mibereho ye cy'uko abagabo n'abagore bakwiriye kwifungirana mu mazu y'abihaye Imana ngo babone kuba babonereye kujya mu ijuru. Ntaho yigeze avuga ko urukundo n'imbabazi bikwiriye kugira ikindi kintu kibisimbura. Umutima we wahoraga usabwe n'urukundo. Uko umuntu arushaho kwegera Imana, niko arushaho kwiyumvamo ko ayikeneye, kandi ni nako yiyumva ko ari umunyabyaha, akarushaho kubabazwa n'ibibi yakoze. Papa yiyise umusimbura wa Kristo ku isi, ariko si imico ye hari aho ihuriye n'iy'Umukiza wacu? Mbese Yesu hari abo yigeze gushyira mu nzu y'imbohe kuko batamuhaye icyubahiro cy'umwami w'ijuru? Mbese hari uwigeze kumva ijambo rye acira abantu urubanza rwo gupfa kubera ko batamwizeye?
Igihe abaturage bo mu mudugudu wa Samariya bamwirukanaga bakanga kumucumbikira, intumwa Yohana yararakaye aramubaza ati, "Mwami, wakunda yuko dusaba Imana umuriro ukava mu ijuru ukabakongora bose bagashiraho nk'uko Eliya yabigenje?" Yesu yarebye abigishwa be yumva bababariye, maze acyaha umwuka mubi wari ubarimo ati, "Umwana w'umuntu ntiyaje kurimbura abantu, ahubwo yazanywe no kubaha ubugingo." Luka igice cya 9:54-56. Mbega ngo umutima wa Kristo uratandukana cyane n'uwo wiyitaga kwa muhagarariye ku isi. Muri iki gihe itorero gatulika ryerekana ubutungane imbere y'amahanga ariko butwikiriye ubugome. Ryambaye imyambaro isa n'iy'abakristo ariko ntiryahindutse. Amabwiriza yose ubupapa bwagenderagaho mu bihe byashize buracyayakurikiza na magingo aya. Riracyagendera ku mahame ryihimbiye mu gihe cy'umwijima, ntihakagira umuntu wihenda. Ubupapa Abaporotesitanti biteguye kunamira ni bumwe na bwa bundi bwategekaga isi mu gihe cy'ubugorozi, igihe abantu b'Imana bahagurukiraga icyarimwe kurwanya ibyaha mu itorero bigatuma bahara amagara yabo. Ubupapa buracyafite isumwe no kwishyira hejuru bwategekeshaga abami n'ibikomangoma buvuga ko buhwanye n'Imana. Itorero ntiryagabanije ubugome bwaryo cyangwa gutegekesha igitugu kuruta mu gihe bwamburaga umuntu uburenganzira bw'ikiremwa muntu bukamarira ku icuma bera bisumba byose. Ubupapa buhwanye rwose n'uko ubuhanuzi bubuvuga ko ari bwo buzaba ubuhakanyi bukomeye mu bihe biheruka. Gukoresha uburyo ubwo ari bwo bwose bwatuma bugera ku mugambi wabwo ni rimwe mu mategeko yabwo, kandi hamwe n'uko guhindahinduka nk'uko uruvu buracyafite ubusabwe bw'inzoka. Baravuga bati, "Si ngombwa guhuza kwizera n'abahakanyi cyangwa n'abakekwaho kuzaba abahakanyi." Mbese ubwo bubasha bumaze imyaka 2000 bwanditsweho amaraso y'abera bwakwemererwa bute muri iki gihe kuba mu bagize itorero ryera rya Kristo? Hari impamvu ituma ibihugu by'Abaporotesitanti bivuga ko ubugatulika butagitandukanye cyane n'ubuporotesitanti muri iki gihe nko mu bihe bya kera. Hari icyahindutse, ariko ubupapa ntacyo bwahindutseho. Mukuri, muri iki gihe ubugatulika buhuje n'ubuporotesitanti muri byinshi, kuko ubuporotesitanti bwaretse umurongo bwatangiranye mu bihe by'abagorozi. Uko amatorero ya giprotestanti yakomeje gushaka icyubahiro mu isi, urukundo rw'urumamo rwabahumye amaso. Ntibazi ko ibyiza ari ukwizera icyiza kiri hagati mu bibi. Ingaruka badashobora kuzibukira ni ukwizera ikibi kiri hagati mu byiza. Aho guhaguruka ngo baharanire ukuri kwahawe abera, ubu barasaba Roma imbabazi kubw'igitekerezo bagize cyo kwitandukanya nayo. Benshi mu batemeraga Roma ntibagitinya imbaraga zayo n'inyigisho zayo. Benshi bahamya ko umwijima w'iby'umwuka n'uw'iby'ubwenge byo mu gihe cy'imyaka yo hagati ari byo byabafashije gukwiza amahame yabo, imigenzo yabo n'agahato kabo, ariko k'ubumenyi bwinshi, ukugwira k'ubwenge no kwamamara k'umudendezo w'idini muri iyi myaka yacu byakuyeho agahato n'akarengane. Muri iki gihe cy'ubumenyi, igitekerezo cy'uko ibyabayeho icyo gihe byakongera kubaho no muri iki gihe cyacu kiragayitse cyane. Ni by'ukuri koko umucyo mwinshi wo kujijuka mu by'ubwenge, mu by'ubuhanga no mu by'umwuka biramurikira igihe cyacu. Igitabo cy'Imana gihora kibumbuye, umucyo uvuye mu ijuru warasiye isi yacu. Ariko ntidukwiriye kwibagirwa ko uko umucyo urushaho gukwira ari nako abatawemera barushaho kuwuzimya bagakwiza umwijima. Kwiga Bibiliya usenga nibyo byakwereka Abaporotesitanti kamere nyayo y'ubupapa, kandi nibyo byabatera kubugirira amakenga. Ariko benshi muri bo ni abanyamakenga mu by'imyizerere yabo, kuko bumva ko badakeneye kwicisha bugufi bashaka Imana, kuko byatuma bashakashaka ukuri. Bona nubwo banyurwa n'umucyo wabarasiye, ntacyo bazi ku byanditswe byera cyangwa ku mbaraga y'Imana. Bakwiriye kugira ibindi bitera umutima nama wabo gutuza. Kubw'ibyo bishakira ibintu by'umwuka byoroheje kandi bitabatesheje agaciro. Icyo bashaka ni uburyo bakwiyibagiza Imana n'uko bagaragara nk'abayubaha. Ibyo ubupapa burabishobora rwose. Byateguwe mu mitwe ibiri iboneka ahantu hose ku isi. Abashaka gukizwa no gutungana kwabo n'abandi nabo bashaka gukirizwa mu byaha byabo. Aha niho hari ibanga ry'imbaraga yabwo. Ibyabaye byagiye bigaragaza ko ibihe by'umwijima w'ubujiji byafashije ubupapa kugera ku ntego yabwo. Mu bihe bitaha, umucyo ukomeye mu by'ubumenyi nawo uzabufasha kugera ku cyo bwifuje. Mu myaka yashize, ubwo abantu batagiraga ijambo ry'Imana bataramenya ukuri, amaso yabo yarahumye, ibihumbi byinshi by'abantu bafatiwe mu mitego batabona ikigoyi batezwe mu nzira banyuramo. Muri ibi bihe byacu, amaso y'abantu benshi arimo ibikezikezi bitewe n'umucyo mwinshi uvuye ku bikorwa by'abana b'abantu, ari by'ubucurabwenge bw'ibinyoma, ntibabasha kurobanura ngo bamenye umutego w'umwanzi, maze bagasanga nk'abapfutswe ibitambaro mu maso. Imana ishaka yuko ubwenge umuntu afite abubona nk'impano yahawe n'umuremyi, kandi bugakoreshwa mu by'ukuri no mu byo gukiranuka. Ariko igihe abantu bakomeje ubwibone n'ubwirasi, kandi abenshi bagashyira inyungu zabo imbere kubirutisha ijambo ry'Imana, ubwenge bwabo buzonona ibintu byinshi kurusha ubujiji.
Uko niko ingirwabwenge bwo muri iyi si bugayisha Bibiliya ari igihamya gitegura inzira zo kwemera ubupapa bugaragaza ishusho nziza nk'uko ubwenge buke bwakinguye inzira y'ikuzo ryabwo mu gihe cy'imyaka y'umwijima. Mu muvuduko w'amajyambere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo ubutegetsi butere inkunga ibigo n'ibindi bikorwa by'itorero, Abaporotesitanti bakomeje gukurikiza ubugaturika bw'i Roma kugeza ubwo babukinguriye inzira y'ikuzo muri Amerika bwari bwaratakaje mu Burayi. Icyatumye uwo muvuduko wumvikana neza ni umugambi ukomeye wo gushyiraho itegeko ryo kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru, itegeko rikomoka i Roma ry'ikimenyetso cy'ubutegetsi bw'itorero gaturika ry'i Roma, rikaba n'umugenzo w'ubupapa ukomoka mu migenzo y'abapagani. Gukomeza imigenzo y'abantu aho gukomeza amategeko y'Imana nibyo byagwije amatorero y'Abaporotesitanti, nayo yemera kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru iby'ubupapa bwakoze imbere yabo. Niba umusomyi yifuza gusobanukirwa n'uburyo buzakoreshwa mu minsi ya vuba mu ntambara itegurwa, akwiriye gusoma amateka y'ibyakozwe na Roma mu binyejana byashize. Niba ashaka kumenya uko ubupapa n'Ubuprotestanti bizagenza abanga gukurikiza inyigisho zabo, narebe umwuka Roma yakoresheje yanga isabato n'abayikomeza. Iteka ryaciwe n'umwami, inkiko z'ikirenga, itegeko teka ryatanzwe n'itorero rishyigikiwe n'amajwi ya rubanda, nibyo byatumye umunsi w'ibirori by'abapagani uhabwa umwanya w'icyubahiro mu itorero rya Gikristo. Ubwa mbere kuruhuka ku cyumweru ku gahato byategetswe n'umwami Constantine mu mwaka wa 321 nyuma ya Kristo. Iryo tegeko ryavugaga ko abatuye mu mudugudu bose baruhuka kuri uwo munsi w'izuba uhawe ikuzo n'icyubahiro, ariko rikemerera abaturage bo mu byaro gukomeza imirimo yabo y'ubuhinzi. Nubwo ari itegeko ry'ibya gipagani ryashyigikiwe, rishyirwaho umukono kandi ritangazwa n'umwami w'abami Constantine amaze kwitirirwa ubukristo. Amaze kubona ko itegeko ry'umwami ridahagije kuba ryasimbura ububasha bw'Imana, Eusebius wari bishop w'i Kayisariya, wari inshuti ikomeye n'umujyanama wa Constantine, yavuze ko Kristo yakuyeho isabato y'umunsi wa karindwi akayishyira ku munsi wa mbere w'icyumweru. Nyamara ariko nta buhamya yashoboye kubona mu byanditswe byera bwemeza izo nyigisho nshya. Eusebius ubwe nubwo atabishakaga ariko yavuze adaciye iruhande ati, ibyakorwaga ku munsi w'isabato twabihinduye ku munsi w'umwami. Impaka zerekeye umunsi wa mbere w'icyumweru nubwo nta shingiro zari zifite zanangiye imitima y'abantu bakandagira isabato y'Uwiteka Nyiringabo. Abashatse icyubahiro cy'isi bahisemo umunsi w'ibirori bya gipagani. Uko ubupapa bwakomeje kugira imbaraga niko icyumweru cyakomeje guhabwa ikuzo. Bigitangira abahinzi bakomeje imirimo yabo isanzwe igihe babaga batagiye gusenga, umunsi wa karindwi ukomeza gufatwa nk'umunsi wo kuruhuka. Ariko hanyuma hagiye habaho guhinduka. Abakozi bo mu nkiko babujijwe guca imanza z'abaturage ku munsi wa mbere w'icyumweru. Hanyuma gato abakozi bo mu nzego bategekwa kureka imirimo yose, maze abakoze ku cyumweru abakire bagacibwa ibihano naho abakene bagahanishwa gukubitwa ibiboko. Hanyuma haje gutangwa itegeko ko abakire bazagira umurimo wose bakora ku cyumweru bazahanishwa igihano cyo kunyaga umugabane wa kabiri w'ubutunzi bwabo. Ku iherezo nibatava ku izima bazahindurwa ibiretwa, abakene bo hasi bagacibwa mu gihugu buheriheri. Hakurikiyeho kwitabaza ibitangaza by'ibihimbano. Mu bitangaza hari kimwe cy'umugabo umwe wagiye mu murima guhinga ku cyumweru, afata icyuma cyo guhanagura igitaka ku isuka ye, cya cyuma kimwishinga mu kiganza, akimarana imyaka ibiri akigendana aribwa cyane kandi afite isoni nyinshi. Byakuwe mu gitabo Historical and Practical Discourse on the Lord's Day, page 147, cyanditswe na Francis West. Hanyuma papa yategetse abapadiri bayobora paruwasi guhana bihanukiriye abazazirura icyumweru, bakabatumira kujya kuvuga amasengesho muri kiliziya ngo batiteze ubwabo hamwe n'abaturanyi babo. Nyuma inama nkuru y'amatorero irabihinyuza ivuga yuko n'abaprotestanti byabayeho kenshi abantu bakoze ku cyumweru maze bakubitwa n'inkuba, ikimenyetso cyerekana ko uwo munsi koko ari uw'isabato. Abayobozi b'amatorero baravuga bati, ibyo byerekana mu kuri uburakari bw'Imana ku bantu bazirura uwo munsi. Abapadiri, abami, ibikomangoma n'abakristo bose bongeye kurarikirwa gukora uko bashobora kose kugira ngo uwo munsi uziririzwe nk'uko biwukwiriye kandi nk'uko binakwiranye n'ubukristo, maze mu idini uwo munsi ukaziririzwa no mu bihe bizaza. Kuko amategeko y'inama nkuru z'idini atari ahagije, ubutegetsi bwa Leta bwasabwe gukora itegeko teka rizatera abantu ubwoba, abaturage bagakuka imitima rikabahatira kureka imirimo ku munsi w'icyumweru. Mu nama nkuru yabereye i Roma, amategeko yose yashyizweho mbere yongeye kuvugururwa kandi barushaho kuyashyiramo umurego, maze bayongera mu mubare w'amategeko y'idini n'aya Leta asanzwe mu bihugu byose bya Gikristo. Kubwo kubura ubuhamya bwo mu byanditswe byera bushyigikira umunsi w'icyumweru, abakiruhukaho bakomeje kujya bagira ingorane zikomeye. Kenshi abakristo bagiye babaza abayobozi babo aho bakuye ububasha bwo gukuraho itegeko rya Yehova wavuze ati, umunsi wa karindwi niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe.
kugira ngo babone amagambo basimbuze ubuhamya bwo mu byanditswe byera badashobora kubona, byabaye ngombwa kwiyambaza amagambo y'abantu. Nko mu iherezo ry'ikinyejana cya 12, umuhamya w'umunyamwete w'ibyo kuruhuka ku cyumweru yasuye amatorero yo mu Bwongereza, ahahurira n'abahamya b'ukuri kwa Bibiliya bahangana nawe, maze umuhati we umubera imfabusa ava muri icyo gihugu asubira iwabo nta mbuto ateye. Bamuhaye amafaranga yo gushyigikira izo nyigisho zabo, none hagaruka afite icyo yishingikirizaho nyuma y'igihe kitari gito, abona bamwakira maze biramunezeza. Yari agarukanye umuzingo w'igitabo avuga ko wamanutse mu ijuru ku Mana ubwayo, cyari cyanditswemo amabwiriza n'amategeko yo kuruhuka ku munsi w'icyumweru, kandi atera ubwoba batemeraga iryo tegeko ry'icyumweru. Icyo gitabo gikomeye cy'ishingiro ry'ibinyoma gusa gishyigikiwe n'itorero, bakwije inkuru ko cyamanutse mu ijuru kikagwa mu rusengero rw'i Yerusalemu ku ruhimbi rwa Simiyoni wera, ahahoze ari Gorogota mbere. Ariko mu kuri inkomoko yacyo ni i Roma kwa Papa. Bakoresha ibinyoma byose bigamije gukungahaza itorero, nuko rikomeza kubahwa mu buyobozi bw'ubupapa uko bwagiye busimburana. Uwo muzigo wari wanditswemo itegeko ribuzanya gukora imirimo guhera ku isaha ya 9 nimugoroba ku munsi wa 7 w'icyumweru, ariwo sabato, kugeza ku wa 2 mande izuba rirashe. Kandi ngo ububasha bw'uwo muzingo bwahamijwe n'ibitangaza byinshi by'ibihimbano, ngo abantu bagiraga imirimo bakora muri ayo masaha yabuzanijwe bararemaraga. Kandi umugabo wasyaga amasaka ye mu cyimbo cyo kubona ifu yabonye mu mashini ye hasohokamo umuvu w'amaraso, naho uruziga rw'imashini rurahagarara, ariko ntibyabuza ayo mazi gutembana umuvuduko. Umugore yatetse umugati, agiye kuwarura asanga utahiye kandi ziko rishyushye cyane. Undi muntu wari wateguye guteka umugati nyuma y'isaha ya 9, ariko hanyuma yiyemeza kuzawuteka ku wa 2 w'isabato ku munsi wakurikiyeho, yasanze umugati uhiye wahishijwe n'imbaraga yo mu ijuru. Umuntu yatetse umugati nyuma y'isaha ya 9 y'umunsi w'isabato, bukeye mu gitondo agiye kuwukata asanga uratembamo umuvu w'amaraso. Ibyo bihimbano byose bikorwa n'abambari b'icyumweru bahirimbanira kugihesha ukwera k'umunsi wera w'Imana. Muri Ekosi no mu Bwongereza bishimiye icyumweru kuko bafashe umugabane wacyo uheruka bakawunga ku mugabane ubanza w'isabato ya kera. Ariko igihe ubwacyo cyagombaga kwezwa nicyo cyahindutse. Umwami wa Ekosi yatanze itegeko rivuga ko ku isabato guhera saa 12 z'umugoroba ariho dukwiriye guhera tubara amasaha akwiriye kwezwa, kandi ko guhera icyo gihe kugeza ku wa 2 w'isabato mu gitondo nta muntu ukwiriye kugira umurimo w'isakora. Bakoresheje umwete mwinshi kugira ngo icyumweru kibe umunsi wera, abapadiri ubwabo bemeraga ku mugaragaro ku isabato yashyizweho n'Imana, kandi bakemera ko yakuweho n'umuntu. Mu kinyejana cya 16, inama nkuru y'ubupapa yasohoye itegeko rivuga ngo abakristu bose bibuke ku munsi wa 7 wejejwe n'Imana, kandi warakiriwe uranakomezwa bitari ku Bayuda gusa, ahubwo wanakomejwe n'abantu bose basenga Imana. Nubwo twebwe abakristu twahinduye umunsi w'isabato wabo tukawushyira ku munsi w'umwami wacu, abakinisha kugomera itegeko ry'Imana ntabwo bari bayobewe icyo bakora icyari cyo. Ubwabo bishyize hejuru y'Imana. Icyitegererezo giteye ubwoba cy'uko Roma yagenzaga bahakanaga ayo mahame mashya cyakomeje kubaho igihe kirekire cy'akarengane, cyatembyemo imivu y'amaraso y'abavodua, bamwe muri bo bari bagikomeza isabato. Abandi nabo bababajwe batyo kuko bizeraga itegeko rya 4. Amateka y'itorero mu gihugu cya Ethiopia na Abyssinia abisobanuyeho neza. Hagati mu myaka y'umwijima, abakristo bo muri Afurika yo hagati babaye nk'abibagiranye ku isi, maze hashira imyaka myinshi banejejwe n'umudendezo bafite wo guhamya kwizera kwabo. Hanyuma Roma yaje kwibuka ko nabo babaho, kandi umwami wa Abyssinia ahera ko yemera ububasha bwa Papa ko ari umusimbura wa Kristo ku isi. Nuko amatorero akurikiraho. Itegeko ribuzanya kuruhuka isabato riratangwa, riteganije ibihano bikomeye ku batazarikurikiza. Ariko hanyuma ubukana bw'ubupapa buhindukira Abanyabisiniya umutwaro w'ingoyi, maze bafata icyemezo cyo guca izo ngoyi. Nyuma y'intambara ikomeye, Abaroma baratsindwa bavanwa ku butegetsi, maze inyigisho zahozeho kera zigarurwa mu mwanya wazo. Amatorero yanejejwe n'uwo mudendezo bahawe, ariko ntibibagirwa agasuzuguro, agakabyo n'ubutegetsi bw'igitugu bwa Roma. Kuko banyuzwe no kwiberaho kwabo ntibarakamenyekana mu bindi bihugu bya Gikristo. Amatorero yo muri Afurika yakomezaga isabato nk'uko itorero gatulika ryayikomezaga mbere y'uko ryinjira mu buhakanyi bwuzuye. Igihe bakomezaga isabato y'umunsi wa 7 bubaha itegeko ry'Imana, barekaga no kugira imirimo imwe bakora ku wa 1 w'icyumweru nk'uko byari bimaze guhinduka umuco w'itorero. Bamaze kubangamira ububasha bwo mu ijuru, Roma yakandagiye umunsi w'isabato y'Imana iwusimbuza uwayo bwite, ariko amatorero yo muri Afurika akomeza kubyikinga hashira imyaka hafi igihumbi atarafatanya na Roma muri ubwo buhakanyi. Bageze munsi y'ubutegetsi bw'i Roma bahatirwa kureka isabato y'ukuri bakomeza ibinyoma, ariko bitinze bongera kubona umudendezo wo kwitondera itegeko rya 4.
Ibyabaye muri icyo gihe byerekana neza uko Roma yarwanije isabato y'ukuri n'abayikomeza n'uburyo yakoresheje kugira ngo bubahirize uwo munsi bishyiriyeho. Ijambo ry'Imana ryigisha yuko ibyo bizongera kubaho ubwo ubupapa n'ubuprotestanti buzihuza kugira ngo bahatire abantu kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru ariwo dimanche. Ubuhanuzi bwo mu byahishuwe 13 bwerekana ko ububasha bw'inyamaswa y'amahembe nk'ay'umwana w'intama buzahatira isi n'abayituyeho bose kuramya ubupapa bwerekanirwa mu nyamaswa isa n'ingwe. Nuko inyamaswa y'amahembe abiri itegeka abatuye isi kurema igishushanyo cy'inyamaswa maze itera bose aboroheje n'abakomeye, abatunzi n'abakene, n'ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa. Byamenyekanye neza ko inyamaswa ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kandi ko ubu buhanuzi buzasohora igihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizahatira abantu kuruhuka ku munsi wa mbere w'icyumweru, ikimenyetso cyashyizweho n'ubupapa cyo kwemera ikuzo bwahawe. Ariko muri uko kuramya ubupapa, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntizizaba ari zonyine. Amategeko Roma yakoreshaga mu bihugu yategekaga kera azaba atarakurwaho burundu. Ubuhanuzi bwavuze ko Roma izongera kugarurirwa ububasha bwayo. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica. Ariko urwo ruguma rwayishe rurakira. Abari mu isi bose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Umurongo wa gatatu, gukomereka uruguma rwica bisobanura kugwa k'ubupapa mu mwaka w'1798. Ubuhanuzi buravuga buti, hanyuma y'ibyo uruguma rwica rwarakize maze abantu bose bo ku isi bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Pawulo yerekana neza ko uwo munyabyaha azakomeza kubaho kugeza ubwo Yesu azagaruka. Hafi y'iherezo ry'igihe giheruka azakora ibitangaza by'ibinyoma byo kuyobya abantu. Kandi umuhishuzi yerekana ubupapa avuga ati, abari mu isi bose bazayiramye. Umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mu isi ya kera no mu ya none, kuruhuka ku cyumweru byerekana ububasha bw'itorero gatolika ry'i Roma. Kuva hagati y'ikinyejana cya 19, abigishwa b'iby'ubuhanuzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika batanze ubu buhamya ku isi yose. Ibyo tubona byaduka mu isi muri iki gihe byerekana ko ibyahishuwe byihutira gusohora. Abigisha b'Abaporotesitanti bahamya neza inkomoko yo kuruhuka ku munsi wa mbere y'icyumweru ko nta shingiro bifite mu byanditswe byera, naho abayobozi b'ubupapa bagahimba ibitangaza basimbuza itegeko ry'Imana. Amagambo azakomeza kuvugwa kenshi n'ay'uko izacira iteka abagomera itegeko ryo kuruhuka isabato ku munsi wa mbere y'icyumweru kandi ryatangiye gukurikizwa. Iri tegeko ryo guhatira abantu kuruhuka ku cyumweru ubu riramenyerezwa. Itorero gatolika ry'i Roma ryari rifite ubuhanga bwo kugira nabi. Rishobora kugenzura ibizaba. Ryakoreshaga igihe cyaryo rireba uko itorero ry'Abaporotesitanti riryunamira, ryemera isabato y'ibinyoma itorero gatolika ryihimbiye ubwaryo, kandi rikaba ryitegura kuzayihatira umuntu wese nk'uko ryakoze mu myaka ya kera. Abatemera umucyo w'ukuri bazitabaza abo biyita ko bamaze kugera ku rugero rwo kuba batagikora icyaha, bagamije kwamamaza icyumweru umunsi bihimbiye ubwabo. Byoroheye itorero gatolika gufatanya uwo murimo n'Abaporotesitanti. Ninde usobanukiwe n'uko bagenza banze kumvira itorero kuruta abayobozi b'ubupapa? Itorero gatolika ry'i Roma hamwe n'amashami yaryo ku isi yose bakoze gahunda imwe ikomeye bagamije gushakira diyosezi z'ubupapa inyungu. Miliyoni nyinshi z'abizeramo mu bihugu byose byo ku isi bigishijwe gufataniriza hamwe maze bakayoboka ubutegetsi bwa papa. Aho baba bakomoka hose, uko ubutegetsi bwabo bwaba bukomeye kose, bakwiriye kumenya ko ububasha bw'itorero buri hejuru y'ibyo byose. Nubwo kurahirira imbere ya Leta y'iwabo ko bazaba bizerwa, ariko inyuma yayo haba hari umuhigo bahizeho kumvira papa ubakuriraho ibihano by'izindi ndahiro baba bararahiye. Amateka ahamya neza ko ubupapa butahwemye gukoresha uburyarya n'umwete mwinshi bwivanga mu butegetsi bw'ibihugu, maze bugasohoza imigambi yabwo yo gukuraho abategetsi b'ibihugu. Mu mwaka w'1204, Papa Innocent III yahatiye Petero II umwami w'igihugu cya Aragoni kurahira bidasanzwe indahiro ikurikira. Jyewe Petero umwami w'Aragoni mpamije kandi nsezeranye kuzaba umwizerwa numvira data buja Papa Innocent n'abandi ba papa bazamusimbura n'itorero gatolika, kandi ubwami bwanjye buzamwumvira. Nzaharanira amahame y'itorero gatolika kandi abazarirwanya nzabamarira ku icumu. Ayo masezerano yari ahuje n'iby'ubutegetsi bwa papa butegeka. Bigaragaza ko yari afite ububasha bwo gukuraho abami n'amategeko y'Imana n'umuntu, no kuba yagira ibyo ahindura mu mitegekere y'abami mu bihugu byabo, no guhana abadakomeza indahiro barahiye. Mwibuke yuko Roma yirata ko nta na kimwe yigeze ihindura. Amabwiriza ya Gregory VII na Innocent III aracyakora mu itorero gatolika ry'i Roma.
itorero rifite ububasha rirashaka kubikora rikoresheje imbaraga nko mu binyejana byashize. Abaprotestanti bazi bike byatumye bemera gufasha Roma igikorwa cyo gushyiraho umunsi wa mbere w'icyumweru. Naho abagaturika bo bashishikariye gusohoza umugambi wabo, itorero ry'i Roma rigambiriye kwigarurira ikuzo ryaryo ryabuze. Ayo mabwiriza agiye gutangizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze itorero rijye riyobora ibikorerwa mu butegetsi bw'ibihugu byose, kandi ibikorwa by'amadini bijye bigenwa n'amategeko y'abaturage. Mu ncamake, ububasha bw'itorero na Leta nibyo bizajya bitegeka umutimanama w'abantu. Ubwo ni bw'insinzi y'itorero ry'i Roma muri icyo gihugu izaba igezweho. Ijambo ry'Imana ryatanze imiburo ku kaga kagiye gutera. Ibyo ntibikwiriye kwirengagizwa, abaprotestanti bazagera aho bamenye neza imigambi nyakuri ya Kiliziya Gatulika, uretse ko bazabyibuka baratinze batagifite uburyo bigobotora muri uwo mutego baguyemo. Itorero Gatulika ry'i Roma riragenda ryomboka risatira ububasha bwaryo ryahoranye. Inyigisho zaryo mu biterane muri za Kiliziya zirategura inzira mu mitima y'abantu. Riregura rwihishwa inyubako yaryo yaguye kugira ngo rigarure akarengane ku bataryemera. Rirahuriza hamwe imbaraga zaryo, ritegura intwaro mu ituze no mu ibanga rikomeye ngo ritangire intambara igihe nikigera. Ritegereje gusa ko igihe kigera, kandi icyo gihe ryamaze kugihabwa. Tugiye kureba kandi twumve, nibwo tuzamenya itorero ry'i Roma icyo ari cyo. Umuntu wese uzizera kandi akumvira ijambo ry'Imana azasakirana n'ibigeragezo n'akarengane.